Nizeye ko meze neza rero abakunzi ba Rise Up Media TV nkuko mubibona turi mu karere ka Rubavu ari gushakwa impano zirimo kuririmba gucuranga ndetse n'izindi kufatanya na Rwanda TVT Board cyangwa se RTB ndetse kandi su gushaka izi mpano gusa bikomeza kugenda bibera mu karere ka Rubavu kuko ni gahunda ikomeje nandi yagiye atandukanye hirya no hino mu gihugu kandi hari n'abahanzi bagiye batandukanye bagiye kubana ndetse bagasusurutsa abateraniye hano by'umwihariko ndetse namwe mukomeza kugenda mureba Rise Up Media TV aho bahanzi barimo Bushari Bushido witabiriye iki gikorwa kandi so gusa kuko mu bandi harimo Area Ways ndetse kandi na Symphony Band. Mwese rero muhawe ikaze kuri Rise Up Media TV ibindi mubyirebere uko bikurikirana episode kuri episode. Nitwa Yves Mukundeni. I love you so much guys. Let's go. Kidurije hano rero nshaka no kubabwira by'umwihariko urubyiruko twese turahanga n'ikiza cya tekinike. Muri kazamuka. Abona ubwoba. Muhanze agira ubwoba. Ibate muri mwebwe baje ari ubwa mbere kuri ubwa mbere. Mukoresha. Wakabiri. Mukoresha. Muri ready? It's going to Jacques. Eko kazina kumuhanzi ni Mighty Popo. Alije muri ya program shule ya muzika. Reko twatandikira hafi yanyu. Twongere dushimire cyane TVT kwa yabaye ubushobozi bwo kwigisha muzika biciye mu njyana ya TVT nanone. Uyu munsi bazakomorera ibintu byiza cyane. Ari muri music, ari muri technology. Muri music and technology nyinshi cyane. Ufite akantu kakoba. Iyi Symphony Band twishimiye ko turi kumwe hano muri uyu mugoroba tugira ngo tubacurangire gato navuze ngo tubatinyure so dutangire rero mwakoze.
urubyiruko rwacu turi kumwe hano twishimiye kubakira kuganira n'urubyiruko nk'uru. Abajene bari aha ngaha mwese muri abanyarwanda, mwese muri abanyarwanda, kugira ngo tuzabe kubaho umwanya noneho twongere twishime twidagadure hanyuma tuganire n'ibindi. Ubutumwa twashaka kubagezaho uyu munsi ari nabwo butumwa dushaka kugeza ku rubyiruko rw'u Rwanda rwose, ni ubutumwa bw'ejo hazaza. Ejo hazaza h'igihugu cyacu, ejo hazaza h'umunyarwanda, ejo hazaza h'urubyiruko nk'amwe, kuko igihugu ni icyanyu. Ibyo nshaka kubaganirizaho gato harimo ibyiciro nka bitatu. Ndaza kuba mbabwira bimwe mu byo nabonye n'amaso yanjye, bimwe mu byo noneho turimo dukora nk'igihugu cy'u Rwanda n'ibyifuzo tubafiteho nk'urugo. Ntihangane mutege amatwi akanya gatoya, kubera ko nibwira ko nyuma y'aha ngaha turasohoka hano buri wese yafashe icyemezo cy'ubuzima bwe buri imbere. Bimwe nibabwire birimo ubuhamya n'ibyo nabonye n'amaso yanjye. Ntabwo ndabasaza cyane, ariko maze kugera mu bihugu 23 bitandukanye kandi byateye kurusha igihugu cyacu cy'u Rwanda. Hari byinshi bagezeho, byinshi bakoze, rimwe na rimwe bitera ishyari ryiza, ariko tugomba gushaka dukora natwe. Hanyuma leta yacu y'u Rwanda nayo ifite ingamba yashyizeho zo kugira ngo tubashe natwe kugenda ku muvuduko nk'uwo isi yose igenderaho. Abazakora ibyo ngibyo niyo twicaye aha ngaha, ntabwo ari bamwe turi gusaza, ntabwo ari abadubanjirije, ntabwo ari ababyeyi bacu, ntabwo ari ba sogokuru bacu, ahubwo ni mwebwe ejo hazaza h'igihugu cyacu. Siko bimeze. Niyo mpamvu basaba rero gutega amatwi ibyo tuganira, ibyo twumvikanaho, tugira impamvu dukora ibiganiro nk'ibi ngibi. Uyu munsi nibyo turataramye kuko mwabibonye turanakomeza, ariko intego nyamukuru yatuzanye hano mu ntara y'Uburengerazuba kugira ngo tuganire n'urubyiruko kuri ejo hazaza h'igihugu cyacu. Ndagira ngo dutangire dutekereza akantu gato. Igihugu cyacu cy'u Rwanda ni igihugu kiri ku buhe mugabane wa Afurika. Sibyo? Isi iriho imigabane ingahe? Ntabwo ubizi? Ni ingahe? Ni ibiri? Ni itatu? Ni ine se? Cyangwa ni itanu? Imigabane ni ingahe? Itanu. Nta kibazo, bifate gutyo. Nagira ngo rero mbabwire igihugu cyacu, abaturage bafite umuco mwiza bari ku mugabane wa Afurika. Umutungo kamere Imana yaduhaye mwiza cyane. Climate cyangwa se klima nziza ku mugabane wa Afurika. Ariko umugabane wa Afurika uracyatubiza 85% y'ibyo dukeneye byose mu mahirwe masa. Yeah.
Baby boo, trust me, it's not a fail. And I'm in a Niyongabo Tom. Tonia. Let's look at Tonia. Tonia. Thank you. Niyongina. 대충 Trump 말이라. 이란 주종 Mas por uma terra. 알았어. Good. What did we? 나한테 왜 그리니? Okay. Did we have it? 아니 그리니 뭐 이거는 우리가 really English. Out of my way. But you never go away. So I guess I gotta stand now. I beg you, I will only believe
inota akubwira acuranga ugerageze kwisubiramo ntutwarwe n'abantu bari gusakuza ngo watwitse wumve iyo nota. I don't like confused. Baby, show me 1, 2. Thank you, you got bring it to me. Just bring it to me. Please take my baby. I made a promise to you. No matter what the fight for you. Call me every night. You want to stop you. Meze mu ugera mu
Yerekane ko mukunda kuba bikubwira ni benshi ngo bagatugomba gushidikanya numenye gukunda nyawe ubwiza w'abazirenge gusa utagira umukunzi bitari kubura umukunda urwaye kumaze kubura amahitamo nubwo ntari MC ariko reka introducing umuntu w'umudanje urangije kwiga ku Nyundo muri uyu mwaka urangiye w'amashuri yitwa Fox Makari ni umuraperi mwiza cyane w'umuhanga cyane muri tayari uyu nguyu ni ugiye kubaha amahirwe yo gutsinda mwese kabisa murakoze cyane. I go by the name is Fox Makari, aka Maka Fox, Makarwa. That's what's up. Yeah. Sasa, je kuvuga ikintu kimwe mu nsubizo. Ufite kebo, ufite moni, ufite icyana, habe n'ikimwe, ufite icyuma, ufite icyurya, ufite ikibazo. Ufite icyana, habe n'ikimwe, ufite icyurya, ufite icyuma, ufite ikibazo. Yagize ubwoba cyangwa ubareba mu yatanga Kristo wisanze mu byaha nakuze byaganozwa kwiga n'umukunda Imana ndabyaje kwanga abakuru badutwashe rwamushwana bitwaje imbizi umubano wanjye nabwo bashyizeho n'abatari mbizi
ufite amoni ufite icyana habe na kimwe ufite icyuma ufite icyurya mfite byose mu ntoki mfite keke n'amakombe mfite hage ndagakoni mfite pete z'amastori mfite kofi z'ibirori mfite kwima n'amasoni gasapa kamusoni bafite umutekano dore mfite kwibana kage mfite guhamagara nake mfite no gusuka imisatsi mfite no kunkombe n'amashyi mfite soni z'abagabo mfite lyrics n'amagambo mfite lyrics n'urunamo mfite no kundika nk'isabo mbese twese mfitaho n'umutekano ntacyo ufite ikintu habe na kimwe gusa urakoze cyane ubona ujyanye n'umukwe yambi iminsi myinshi n'abaherutse ibisigo byinshi ndi kubihimba mama kandi muhimbaza ubwuzu bwuzuye aba babyeyi bwiza bwuzuye izi ntango namwe nyange murasa neza mbega umunsi uzira ikizinga mbega umunsi utagira ukusa mbega umunsi usumba iyindi mbega umunsi usize umunyu bashimanye tubashagaye mu makote na karuvati mu makanzu asa n'izuba bararebana ko mu jisho mana nyagasani ushimwe iminsi myinshi furujanse amava ari hasi asenga imana ubutaruhuka ngo mwari bari mufite rero nguyu ibumoso bwiwe sasa wamutandika ugiye kudukorera iki ndi umusizi nkaba n'umuraperi ndi umusizi nkaba n'umuraperi sawa ndabona kimwe igisigo cyanjye barafite ese turavuga harya turapfa ubutunzi bitume duhemukira ababutunzi badukunze bitanze bagakora mu byo batunze bakaduriza ibidutunga dukunde turamuke none turamuze turamuganya ibihemu umutima wacu umuntu duteretse hasi dutera inkota tuyikuye mu rwose ngo tugomba gutunga byanze bikunze tudamunitse we tutanigeze dushaka iyo nzira kitatire gituma umutozo w'umutima ugwa rugamburira abagabo n'ingero uganza ukubwa rusake warusangiza abahizi rudahigima bakora debe igisumizi ku mutwe mpaka kwino kanwa k'imikaka yagugura na satinyo urwesa ntwari bajyaga bamwita amashetani akagatsinda agafata wedamani ibintu byinshi bisa nk'ibyagiye bisinzira ubisizi weruka ku gihe cya cyane ariko ubu uri kugenda ndumva nanjye natera intambwe uba bushira sawa